Acum telefoane, la nayo kuzihome yana nayo yana bitandatu. No mubyeyi witwa Niyonsaba Margarita yabyutse mu gitondo cya kare agiye gukingiza umwana nk'ibisanzwe ku kigondera buzima giherereye mu murenge wa Kinyinya. Ariko ngo akigerayo yaje guhita yibwa telefone n'umubyeyi bari baturanye nawe ngo wari waje yitwaje ko aje gukingiza, nk'uko uyu mubyeyi abigarukaho mu marira menshi. Nje gukingira mu gitondo, navuye mu rugo saa kumi n'imwe ndaza mageze nsanga hageze abantu icumi, nshyira hejuru ifishi yanjye, haza umukobwa nawe ngaje gushyira ifishi y'umumama wari uje gukingiza, araza yicara imbere yanjye. Abadamu barambwira ngo nimwishyire umwana arimo aricwa n'imbeho. Umukobwa yaranyicaye imbere, mfata igitambaro ngishyira mu maso, nditwikira nonsa umwana. Undi nawe afata ishakoshi akoramo, ahita ajyana telefone nayiguze 164,000 2,422 mu mezi atandatu. Muri make make turi kumwe babonye akoramo bagira ngo ni umukozi wanjye, noneho ngiye gukoramo pampa ngo nambike umwana akimara kurenga nyirebye ndayibura, mukurikiye nsanga fatura matora agiye ndamubura. Ngi iwabo ngeze iwabo arambwira ngo nsanga imyenda yari yambaye amaze kuyihindura, barambwira ngo ningende nzane ngo umuntu ngo wabonye akoramo. Abandi barano bose bamubonye baje gukingira, duhuye rero aje gukingira saa sita, ubu ngubu nibwo duhuye aje gukingira, tubonye yitwikira umutaka mu maso. Ubwo ngo tugaruka ahangaha tubwira muganga, muganga aravuga ati telefone bayiguhe nibo bayitwaye. Aya makuru kandi ashimangirwa na bamwe mu babyeyi bari baraha mu gihe uyu mugore yakuraga telefone mu ishakoshi y'uyu mubyeyi. Umukobwa yaje aturutse gutya, araza ashyira igipande ku meza, amaze kugishyira ku meza uyu mubyeyi bibye telefone aricara ku ntebe ya mbere, ishakoshi iri ku ruhande. Uwo mwana w'umukobwa yaje yitekera impande y'ishakoshi, avuye gutanga igipande yaje yicara impande y'ishakoshi asuhuza umubyeyi, baranaganira. Noneho mu kuganira umubyeyi bamubwiye ati wapfutse umwana ko hariho umuyaga, intuza umwana atarwara ibicurane. Umubyeyi apfuka umwana nawe yipfuka gutya. Ubwo urebye hariya yari konsa ko ngiye nicaye inyuma yabo. Umwana w'umukobwa agiye mu ishakoshi afatamo telefone, twe twagize ngo ni umukozi cyangwa se undi muntu babana, kuko no mu kugenda yifashe yamusezeye. Margarita kandi akomeza yifuza ko uyu mubyeyi aho kugira ngo bamufunge bamureka, ngahubwo bakaba bamuha telefone ye, ngo dore ko kandi yari yaranayikuye muri gahunda ya MTN ya make make. N'ubundi kumufunga nta kintu bimara, ko aname telefone yanjye gusa nta kindi. Ngo nzongera gushyira ishakoshi hasi, nizisoma ko nazongera gushyira telefone hasi, nsaba ko bamfasha bakama telefone yanjye. Ubuyobozi bwahangaha bamfashe bame telefone yanjye. Ku ruhande rwa Mutamugira Leonidas ni umuyobozi w'iki kigo nderabuzima cya Kinyinya, ku murongo wa telefone yatubwiye ko iby'iki kibazo bakimenye, ariko uyu nguyu ukekwaho kuba ari we wibyiye telefone akaba yahise ajyanwa n'inzego z'umutekano kugira ngo hakomeze gukorwa iperereza. Uwo rero kese wenda yabaye aho uwo muntu yari yaje avuga ko ari gufatira umwanya mukuru we, noneho ahageze ubwo yicaranye nyine n'abandi, nibwo umwe yaje gutaka ko abuze telefone. Rero bahise bamujyana mu nzego z'umutekano kagari, mu nzego z'ubuyobozi baramujyana kugira ngo wenda babikurikirane barebe, kuko twe ntabwo tuba dufite ubushobozi bwo kugenza icyaha. Iyi nkuru kandi ibaye nyuma yaho ku munsi w'ejo hashize nabwo BTN TV yabagejejeho inkuru yo mu karere ka Gatsibo ku kigo nderabuzima cya Kabarore, aho nanone umubyeyi yaje ahetse igipupe, nyamara ngo yabaga agamije kwiba bamwe mu babyeyi babaga baje gukingiza, aho abaturage bavuga ko ibi bikorwa bikorwa n'aba babyeyi bitwaje ko baje gukingiza bidakwiye, bityo ngo bagakwiye kubicikaho. Ngende Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Aba ni bamwe mu bamaze kwandura virusi itera sida, aho bagaruka ku rugendo rwo kwiyakira nyuma yo kwandura virusi itera sida, haba mu muryango ndetse no hanze yawo. Nkimara kubimenya byabaye nk'ibintu bintunguye, mbanza kwireba ndavuga ati se bishoboka bite ko nkiri umupira nkaba mfite imbaraga kuba mfite virusi itera sida? Numva birangoye kubisobanukirwa, birangora pe. Mbura nuko nicyo ntekereza, mbura icyo mvuga, mbwira muganga wari umaze kumpima bitewe nuko yari amaze kumpimira ku kigo cy'amashuri. Kandi akenshi buriya iyo uri kumwe n'abandi banyeshuri iyo baguhaga igisubizo wamaraga n'igihe kinini bagahita bamenya ko ufite virusi itera sida.
bamara mu gihe gito bagataka kubwira ko bamenya ko tayifite. Nge rero namaze mu gihe kinini muganga namugatireka nsohoke batamenya ko mfite virus ya sida n'ikintu gakinje. Hanyuma mu muryango habaye ikibazo cy'akato sinzi ko nakita nahise mfata icyumba cyanjye. Nyuma y'icyo gihe nahise mfata icyumba cyanjye ubwo nkirarana mu gihe twa dufite n'abandi basore barumuna banjye. Nahise mfata icyumba cyanjye ubwo nkagenda mu cyumba cyanjye bitewe nuko nari nsanze mfite icyo kibazo. Niko kato kagaragara kagaragaye mu rugo. Njyewe nandeye 2017 umuntu wanteye inda niwe wanyanduje arayihakana n'umwana mbaho mara amezi 9 mu rugo batabizi babimenye nenda kujya kubyara bibanza kubagora ariko ngenda mbigisha na n'abantu baramfasha turabigisha. Bakomeza bagira inama wamaze kwandura virus itera sida gutera intambwe agafata imiti ubuzima bugakomeza nkuko inama za muganga zigaragaza ko ufata imiti neza virus zigenda zigabanuka mu mubiri. Hari icyizere cy'ubuzima rwose. Yego birizakugora bikubabaze ariko ntabwo bivuze ko ubupfuye. Gufite virus itera sida imiti irahari. Hari n'icyizere cy'uko mu myaka iri imbere haraza urushinge rw'amezi 6. Urumva bizaba byoroshye ugafata urushinge rumwe rw'amezi 6 ukamara ikindi gihe rwose nta miti ufata. Ikindi nababwira gufata umuti ntabwo ari ikintu kirenze. Niba uzi ko ufite virus itera sida, fata imiti yawe neza. Nk'uko urya ibiryo ugahaga, ufate n'imiti urye. Sida ni umuturanyi mwiza. Wigaburiye nayo irakumva. Mukabana mugaturana mukamera neza. Baranyakira bakimara kunyakira nibwo nanjye numvishe niyakiriye kuko kuba mu kintu famiye itakizi ni ibintu bigora. Maze kwiyakira ubuzima burakomeza ndera umwana wanjye ubu ngubu nta kibazo na kimwe mfite. Ni nayo mpamvu ninjiye mu bambasaderi b'igihugu kugira ngo mbashe gufasha abandi tubashe kubwira abantu nyine bakitinya. Ntago nabura kuvuga ko bigoye pe biragora kubyakira ariko kugenda ubibamo ugenda ubyakira. Nyine nuko umuntu wese ufite virus itera sida abadapfuye ubuzima burakomeza ariko iyo wanyweye imiti neza ugakurikiza gahunda ya muganga zose aguha kuko hari ukunywa imiti neza hari ibyo twita amasharije virale gutanga ibizamini dutanga buri mezi buri mwaka. Icyo kizami iyo ugitanze neza ukanywa imiti neza virusi ziragabanuka ukabaho igihe kirekire. Umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije Mukamana Marcelino ushinzwe imibereho myiza y'abaturage agaruka ku bakiri bazima ko badakwiye gukira insingamba zo kwirinda mu gihe abandi basabwa gukomeza gukurikiza inama za muganga. Baratanga ubutumwa bw'abana na virusi itera sida bagatanga ubuhamya yuko babayeho kandi koko nubareba bari mu bikorwa bitandukanye bari mu mirimo itandukanye. Icyo twababwira rero ntabwo umuntu akwiye kwiheba ngo yumve ko bicitse ngo yumve ko birangiye. Ubuzima burakomeza ariko ku buzima bukomeza ntabwo bivuze ngo nanone yamvugo yabikigihe abajene bavuga ngo tuyice amazi. Ntabwo sida twiye kwica amazi ariko wamaze guhura nayo kwandura kugira ubwandu butera sida akwiye nanone kwihangana akumva ko nta biracitse ahubwo agakurikiza inama za muganga kandi akabaho igihe kirekire. Mu rugendo rugana kwiyakira ndetse no gukomeza ubuzima bemeza ko babanza guhura n'akato bakorerwa mu bushakashatsi bwakozwe na Minisiteri y'Ubuzima mu Rwanda bw'umwaka 2020 bwagaragazaga ko akato gakorerwa abafite ubwandu bwa virusi itera sida kari kuri 13%. Ibigaragaza ko cyuru rugendo mu kugabanya akato bakorerwa kugeza ubu mu Rwanda abantu barenga 219,000 bafata imiti igabanya ubwandu bwa virusi itera sida. Mu gihe cy'imyaka 15 ishize ubwandu bwa virusi itera sida ntibwigeze burinduka ahubwo bikiri ku ijanisha rya 3%. Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV, Akarere ka Gatsibo, mu Ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda. Ubu mwana w'umushinwa arimo ararya inyama, arimo ararya isamake, arimo ararya inkoko. Twebwe abacu twiriraga imboga z'inyabutongo utwo dushyimbo twishwe n'inzara. Inzara yaratwishe. Amarira n'agahinda kw'imyiza imoso ni byose ku baturage batuye mu mudugudu wa Runzenze mu kagari ka Runzenze mu murenge wa Mageragere mu karere ka Nyarugenge. Nyuma yaho bahinze imyaka itandukanye munsi y'ahacukurwa ikirombe cy'amabuye na kampani y'Abashinwa ngo bakanasya konkase ibisigazwa bya konkase bakabirunda ku musozi. Imvura yagwa ikabiseyura byose ikagenda bigapfuka imyaka aba baturage bari barahinze aho kuri ubu ngubu hamaze kuba ubutayu ku buryo utahatandukanya n'imbuga ikinirwamo umupira. Naho imyaka yahahinzwe ukaba utabona n'uwo guhamura umuti. Aba baturage bavuga ko bababajwe cyane n'uko bagiye gutaha bahetse amaboko bakaba bagiye kurwaza bwaki kandi bari barahinze ngo biteze imbere yabo bo n'imiryango yabo ngo kandi abana ba nyiri uru ruganda bo barimo kurya inkoko bakiyongeza indi naho ababo bagiye kurwaza bwaki. Urabona ahangaha dutuye
niho dukura ibidutunga n'amasambo yacu noneho hari haruguru hari umushinwa ucukura za kariyeri zo gukora imihanda noneho yimvura iguye iraziga kubita amabuye acukura na bya bitaka byose bikamanuka bikaza bikarenga hejuru y'imyaka yacu urabibona nawe warebye noneho rero twa tuzi ko tuzasamura usanga inzara iragumyira twishe ubu mwana w'umushinwa arimo ararya inyama arimo ararya isamake arimo ararya inkoko twebwe abacu twiriraga imboga z'inyabutongo utwo dushyimbo twishwe n'inzara inzara yaratwishe ubuyobozi nta kintu urebye bitayeho tugatakamwe umwama tukayivuga ariko nta kintu bitayeho wapi murifuza iki turifuza ko twabona indishya ahantu tukabona ibyo kurya inzara yatwishe n'imiryango yacu nta kigenda urakuntu urutoki rwabaye ntararuguru n'umukwange sinaza zirimo gutukura haruguru nanone harimo imyumbati yarengewe yapfuye n'amateke haruguru yaho se umukuru w'igihugu nimba ari uzakora akazi kose buri munsi njya mbyibaza nimba azaza no gukora ibya mu kagari twebwe tubyibazaho cyane umukuru w'igihugu hari umenya ari we uzadufasha kugira ngo tubashe kuba abaturage batuye tubayeho twishimye mu gihugu cyacu byarushaho kuba byiza bahinze amazi azayatwikira hari ibishyimbo byinshi hari n'imboga z'inyabutongo amateke imyumbati biri hasi cyane hano urwayi bo n'ikuzimu hari haruguru hari ahandi nanone byatwawe n'amateke n'imyumbati ari amazi yageze mu myaka irangirikana iba yarabose amazi agiye gutuma tutakirya abana bagiye kwicwa n'inzara aho baziye rwose nta kintu tugifite ubu ngubu turasaba perezida turuka kugira ngo azaturenganure rwose turarenganye inzara igiye kutwica rwego inzara igiye no kutwica nta n'ikintu tukibona twagikura si n'amazi badushoyemo uragera mu murima wahinzemo ugasanga ni ibintu by'ibibuye gusa ugasanga ni ibi bisenyi rero n'ibisenyi dore aha ngaha hari ibishyimbo hari ibigori hari imboga abashinwa urabona bo bari mu nyungu zabo abana bacu bakicwa n'inzara ubu nta mwana ukibasha kwiga neza ntituzabona turakurira mituweli y'iki gihembwe kubera abashinwa twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'uru ruganda rucukura amabuye ndetse bukanasya kokase rw'aba bashoramari b'abashinwa babivugaho birinda kugira icyo badutangariza ariko tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Runzenzi mu ijwi rye avuga ko bavuganye n'ubuyobozi bw'uru ruganda ngo aba baturage batazagenda bahetse amaboko icyo kibazo twagikoreye ubuvugizi tuganira n'ubuyobozi bw'uruganda tubereka ikibazo tugirana kwiteraho ibibazo biri aho baranabibona koko ko ari ikibazo ariko baratubwira ati imvura iracyagwa bivuge ngo hari ibicyangirika niba hari ibicyangirika rero reka tureke tugere muri sezo y'izuba noneho tuzaze tubare turebe ko twabaha isimburamusaruro ngo tuzagenda umuturage ku muturage n'ibyo byangiritse tubikorere tubahe insimburamusaruro mu gihe ubuyobozi bw'aka kagari butangaza ibi abaturage bo bavuga ko babuze ayo bacira n'ayo bamira ngo kuko batazi igihe nyirizina iryo zuba bavuga rizavira bakabona guhabwa ubwishyu ku myaka yabo icyo basaba ko ibi byagagombye gukorwa bwangu bagashaka icyabarengera yaba bo n'imiryango yabo muri rusange kindi bakerekwa ahandi bahinga ngo kuko ibijyanye n'ibi bisigazwa bya konkase badahwema kubirunda ibi bibaye mu gihe itegeko rivuga ko umutungo w'umuntu ari ntavogerwa none uyu mushoramari we akaba akomeje kubera aba baturage umusaraba w'ingutu BTN TV mu murenge wa Mageragere mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.